Ese wigeze urota kuba mu nzu nini nziza iri ahantu hatuje kandi hafite view nziza idasanzwe y'umujyi wa Muhanga? Bakunzi ba Fortran 2015, nongeye ndabasuhuje. Uyu munsi mfite inkuru nziza cyane ishobora kuguhindurira ubuzima. Najyaga mbereka inzu zigurishwa nziza, ariko iyi noneho ni agahebuzo. Iyi nzu ngiye kukwereka iratangaje cyane, iri ahantu heza, ifite abaturanyi beza kandi iratuje. Ni ahantu watura wowe n'umuryango wawe ukumva. Turakomeza rero, nkomeze kubereka uko inzu imeze. Hano hari icyumba warazamo abana, nacyo nk'uko mubireba murabona ko ari icyumba cyiza kandi kigari. Gikoze neza rwose, gitunganyije. Nkomeze mbereka iyi nzu ifite n'icyumba gikuru nakwita icyumba principal, icyumba cy'ababyeyi kigari rwose. Ni kigari, hajyamo igitanda gihagije gikwiriye umuryango. Hanyuma kandi akarusho, gifite na douche na toilette yihariye umuryango, ababyeyi badasangira n'abandi bantu. Murabona toilette, aho gukarabira, douche nziza. Akarusho, gifite n'icyuma cyo gushyushya amazi. Ushaka gukaraba amazi meza ashyushye uko ubishaka, amazi ngaya nayo arahari, icyuma cyarateganyijwe. Icyumba wacyakiramo abashyitsi, murabona ko ari icyumba cyiza giteguye, gitunganyije rwose. Nk'uko mubireba nacyo kiruzuye, gifite ibyangombwa byuzuye, ndetse gifite na toilette yacyo yihariye na douche, murayibona. Iyi nzu yacu ifite n'icyumba twageneye ububiko, stock, washyiramo ibyo ukeneye kubika byose bikaba neza, nta kibazo, bitunganye. Reka mbereke n'igikari cy'iyi nzu, murabona ko ari cyiza, hafite ibaraza ryiza rimeze neza rwose, haratunganije kandi hateganijwe n'ubwiherero bwo hanze, murabubona. Hanyuma wakomeza tukaza tukakwereka n'icyumba cyateganyijwe ushobora gukoresha k'ushinzwe umutekano w'inzu. Tugasohoka rero mu gikari, murabona ko hateganyijwe na parikingi. Umuntu wakwigurira inzu rwose ntabwo yabura aho aparika imodoka yiwe, murabona naho harateganyijwe. Murabona ko ibikorwa remezo hano rwose bihari bihagije, murabona hari n'amazi, amazi ya WASAC ngaya arahari, ariko noneho by'umwihariko kugira ngo dukoreshe n'amazi neza mu buryo buri économique, twateganyije n'ikigega cy'amazi, mu gihe imvura igwa amazi akaboneka. Aya mazi wayifashisha ukora amasuku, wayifashisha ufura imyenda, ni byinshi wayakoresha. Mbese murabona ko iki gipangu cyacu cyuzuye, gifite ibyangombwa byose byuzuye, nta na kimwe kibuze. Muraje mumbwire rero muti iyi nzu nziza gutya, iteye gutya, ifite uburanga buhebuje, ikwiriye amafaranga angahe? Reka noneho mbabwire ikintu cy'ingenzi cyiza cyane, igiciro. Iyi nzu ifite neighborhood nziza, ifite view nziza ya Ruri, iri kuri 37 miliyoni gusa.